Atangiriza n'indirimbo turagira ngo rero muri aka kanya tubaye duhaguruke twiragize Imana witwa Pastor ubundi atuterere indirimbo itangiza iteraniro ryacu. Mwaye Imana dusenge. Atubamba kwa magwana. Amen. Bantu bakifurira mu mwange muza. Haleluya. Bakifurira ko. Amen. Haleluya. Mtendo cyacu. Bantu bakifurira ko. Amen. Bakifurira ko muza wagega. Amen. Twese turengeye. Ufashe akagakorasi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ko mukonje bakristo banje
Haleluya. Amen. Hoya. Haleluya. Amen. Murakoze kumpa ijambo barimo wanyuguta. Amazina yanjye nitwa Byibone Pastor guturuka kwa Gakwavu. Nje ngo twibwire ijambo ry'Imana ryanditswe muri Yesaya, banditse hati utumva azumirwa. Wanze kumva nako nibyo, utumva azomerwa. Nakira ijambo ry'Imana. Ishimire Imana. Uvuze nguki? Utumva azumirwa nako azabona. Oya haguruka utubwire. Mvuze? Haleluya. Amen. Adusomeye ijambo atubwira ati utumva azumirwa. Siko mvuze? Utumva azabona. Murakoze yicarire. Wowe umvishe nguki? Umva ngo azahanwa. Oya mvuze nguki? Ngo tumva ngo azumva. Ngo tumva ngo amabare mvuze nguki? Cyangwa muri bitewe n'ibiceri wazanye ngiye kubicaza nyine mu myanya tujye twa amaturo yubakwa. Umusaruro wacu uzuzura ryari? Amaye nka pasiteri. Ngahagira rero turebe ukuntu tubigenza. Kwanza zana ka kantu, zana kibo. Zana kibo babanze bature. aya mabere ari mu bigira mwumvise mwabi aba banara angaje inzoga sha ariko aba bana ngoja ninde abanereje mwabitanya ibara n'ibyaye na yazingara arumuru rigeze banga Satani ingabo se nako ingore ije bari bagiye gutura Satani waramutse Gisira rya Yesu Satani ni nyoka toka daimoni tuza tuje gutura tuza duture tureko dutana amaturo toka daimoni tuza bature tutura amaturo ndatura mayoga navuze ko ari mu rusengero mu rusengero wa mabere wangare mu ruze ka Satani bera amabere daimoni daimoni komambuzi zibande bazi de na kumena umutwe ngewe mwarimo gacereza nako karaza kwa amaturo ese kurujyo ndabwiye kandi sha ni mwebwe mu muture daimoni muture abanza b'ibiceri mutagira ngo abinote nukugira nuko batubasuzuguye ni abanza b'ibiceri Ngiye gukorera ab'ibiceri